ariko ntago twatwamenya ko yiyahuye cyangwa aranse ye kwiyahura ni kimwe no kuba umuntu yagize impanuka yenda ni ikindi nawe saa yine n'igice z'ijoro abantu bari gutaha ni amasaha tuba turimo turasohora abantu kugira ngo banasohoke mu nyubako abantu batangire gusohoka saa yine n'igice kubera kafiyo ni amasaha ubwo rero ni umuntu usa nkaho yari avuye muri toilette n'akabari yanyweyemo aho yamanukiye nticyatumye amanuka ntabwo twari twakimenya icyatumye amanuka ntitwari twakimenya tuzi aho yamanukiye yamanukiye muri cyangahe yamanukiye muri ka hari hasi muri gatatu muri kane yamanukiye muri gatanu muri gatanu si umuntu ntabwo ari umuntu ukorera hano ni umukiriya uvuka muri Karongi w'imyaka 32 amazina mwamenye yarazwi amazina ye yitwa nde nzabandorayise umuntu abyumvise uko mubivuze ashobora gukeka yuko wenda yituye ashobora kuba ari umubyigano wa kafiyu ubwo abantu basohokaga ni iki mwasaba abantu bakoreramo hano ku kijyanye n'amasaha yo gutahira nta mubyigano habaye ahubwo iyo umuntu aturutse muri toilette areba wenda ko amasaha yagiye hari ushobora kunyonyomba akaba yakora ibyamuzanye nko kwiyahura ariko abantu bose baba bari kureba ku masaha yumva bataha ariko icyo dusaba n'icyo duhora dusaba buri munsi cyane cyane aya masaha abantu baba basigaye ni abantu bacuruza ibyo kunywa icyo tubasaba n'ibyo tubasaba buri munsi ni ugukurikirana abantu abakiriya babo kugira ngo byibura batekane kandi kuko mu murimo umaze kubona ko byagiye mu ngiro ni umuntu ufite icyamuzanye cyo kugira ngo akore kwiyahura cyane akitwaza ayo masaha cyangwa akitwaza uburebure bw'inyubako nicyo cyabiteye wenda mwaba mwabashije kumenya aho yaba yanywereye n'akabari karazwi ariko kugeza uyu mwanya ntabwo turi kubera ko yari amasaha yo gufunga abo bari bafunze bagiye nabo bamenya bamenya inkuru y'uko uwaje kunywera iwakwe yaje kwiyahura kuri ubu hakurikiye iki hakurikiye investigation zikorwa n'inzego zibishinzwe kandi natwe turakomeza gushishikariza abantu kwikunda kugira ngo bo kwiyambura ubuzima no gukomeza kwirinda kugira ngo turinde abantu bacu ariko ikigaragara ni uko icya mbere ni uko abantu bakwiye kumenya ko kwiyambura ubuzima atari byiza binatera impungenge ku bantu bandi bitanga amakuru mabi ku muryango ndetse bidutera twese ibibazo ni mu mudugudu wa Gatagara ni mu kagari ka Gasanze mu murenge wa Nduba kandi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ni inkuru y'agahinda akababaro abaturage barahagera bamwe amarira akazenga mu maso ni umwana witwa Sandra ndetse n'uwitwa Bebe uyu Sandra bakeka ko ngo afite 7 ariko bari mu kigero cy'itandatu n'irindwi ndetse n'uyu Bebe bavuga ko afite imyaka 4 batawe na nyina ndetse na se nyina noneho we ngo akunda kuza rimwe na rimwe ngo akaza yasinze ntibazabarizwa ngo yaje ngo aza nijoro ubundi ngo akabyuka mu musesa agenda kugira ngo abayobozi batamubona cyangwa se abandi baturage ngo bakamubaza iby'abo bana aba bana bibana mu kazu gafite metero nk'eshatu kuri enye urebye ibikoresho byo mu nzu birimo ni ukuvuga amasafuriya n'ibindi byo gutekamo uburiri bwo wagira ngo ni mu byatsi n'ubwo ari akamatera gatoya nk'uko bigaragara aba bana bavuga ko bakinga bashyizemo ipata bibagoye ndetse hari ikindi kimeze nka ferabeti bakingisha ni agace k'abamwe imbwa bamwe banavuga ko ngo zishobora kuzabarya abandi bakavuga ko uwashaka kubagira nabi byoroshye kubona abana bafite imyaka 7 bibana mu ngirwa nzu cyangwa se aka kazu wagereranya n'akabazamu bamwe bavuga ko ari agahinda gakabije mu magambo make aba bana twaganiriye bati umwana umwana w'umwaraza akaduta akagenda n'ubu yarabataye none se murara hano nta bwoba muba mumeze gute tuba tubufite dushyiramo ipata n'undi bagaburira se mama fisito mama se ababwira ko abahe yaba
aje naga tubwira buracyo akongera akagenda. Ubuzima bwabo burerwa n'abaturanyi. Uwitwa Mutumwinka Olive niwe ngo bagaburira amaze hafi amezi abiri, abagaburira saa sita ndetse na nimugoroba kugira ngo babeho, ariko hari igihe dahari cyangwa se atari hafi bitakozwe, ubwo nyine ni ukubwirirwa ngo niwe mugira neza n'undi mukecuru umwe. N'abana bateye agahinda yatubwiye amwe mu mateka yabo uko bameze ndetse n'uko babayeho n'uburyo bafashwa n'abaturanyi bigoranye. Mama we ntakunda kuboneka. Kurya ubwo ni abaturanyi? Ni abaturanyi. None se iyo bayobozi baje bo babikoraho iki? Ntacyo babikoraho. Ni ukuvuga ngo hari umunsi aba bana batubwiye ngo asize mama wabo yicaye ku buriri, duhamagara abayobozi. Mu gihe abayobozi baje, baraje bakinguye babura umuntu. Ubwo nta yandi makuru dufite. Ubwo maze iminsi barya gute se babayeho gute? Ni ukuvuga ngo njyewe n'undi mukecuru ngo wakubwiraga wagiye hariya. Ni ukuvuga ngo njyewe niba bagize ikibazo raza kambwira nkabagaburira, naba ntabonetse nkabacanira imbabura nkabaterekeraho, bakaza kugenda barya buhoro buhoro. Uwo mukecuru nawe akagenda yabona ubuvugizi akazana utwo twenda, mbese n'ubwo buryo babayeho. Hari n'undi mugabo kandi nawe uvuga ko ngo ababana icyagombye kugaragara ari uko bashaka nyina akaboneka, byanashimangiwe n'uyu Oliva nanone kimwe n'uyu mugabo babigarukaho batya. Ikibazo cy'abana ngera umva ahubwo cyakemurwa na se. Sese arahari? Sese njyewe amakuru mfite se ise barabanaga kuko twaranaturanye. Neneho ise numva ngo nuwo muri Gicumbi zabyumba nyine, kandi hari abantu bazi ise aho muri iyo karitsiye, urumva bakora iperereza ko hari abahazi bakamutuma akagira akaza agatwara abana. Nibyo byiza kuko n'ubundi kumuha umuntu kugenda ubahuhereza umuntu nanone na nyina utazi ashobora kuza kongera akaba mwaka, ariko abashyiriye se ntiyaba mwaka. Yewe gusa ikintu nabona mwabafashamo ni uko mushobora gushaka uburyo wenda babona aho baba, ariko ubwo ibyo byaterwa n'uko nyina wenda yabasha kuboneka, kandi ubundi bakabona n'ubundi buryo bwo kujya kwiga. Nyina sabaye? Mama we ntitujya tumubona pe. Ubwo babamo hano bonyine? Rimwe na rimwe ngo azana ijoro ngo akababwira ngo yari yarafunzwe, ikindi gihe akongera akaza, rimwe ntasohokemo waza wavuga ntasohoka ukifashiriza abana ukigendera. Bavuga ko nyina yitwa Mutuyimana Claudine, naho se bakavuga ko ngo yitwa ngo Habari Jean Baptiste w'ibingwa amaze igihe kinini ataboneka, bivuga ko ngo ari mu majyaruguru. Uyu Mutuyimana we ngo ashobora kuboneka nuko abayobozi ngo badashyiramo imbaraga nyinshi. Inshuro zose dukoreye inkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akagari, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari tumuhamagara inshuro zirenze eshanu ntiyatwitaba. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge nawe twamuhamagara inshuro nyinshi telefoni itari ku murongo, twohereza ubutumwa bugufi ntitwabona igisubizo kugira ngo tumenye icyo ubuyobozi bwaba bushaka cyangwa se bushobora gukorera aba bana. Gusa ariko aba baturage bo bariye karungu, bahaye misiyo bamwe mu bagenda mu tubari ngo bashakishe uyu nyina ngo aho bazamubona bazafata abayobozi b'umudugudu cyangwa se ngo bikore nk'abaturage, ubundi ngo bamushake bamufate bamubaze impamvu afite abana bangana gutya bakibana mu nzu gutya bene aka kageni. Kandi nanone haba ngo abajura ndetse n'imbwa zirirwa zigenda bafite ubwoba bw'ubuzima bwabo, ntibiga nta bundi buryo babayeho nta gikurikirana, bakibaza n'ubuyobozi nabo impamvu butabafasha bikakuyobera. Ninjiye mu kazu kameze nk'akabazamu kadakwiriye ikiremwa muntu ukurikije ubuzima babayeho cyangwa se n'uko kameze, ndeba imibereho y'aba bana babayeho nabi Gasanze ya Nduba mu karere ka Gasabo, bakeneye ubufasha bwa buri wese. Nari Seresena wirusha amaboko BTN TV.